Yes. Ndebera kano kantu. Santé. C'est quoi? Oya, oya, oya. Seigneur, quoi ça? Ndebera naka. Niyo naza mu ishuri ryanyu ngasanga harimo abanyeshuri batatu nabigisha, kandi ukwezi kwashira nkahembwa. Yego. None ubushya warura ikinani, eh? Kuba wambaye iniforume ituma witwa umunyeshuri, niyo ndi kwigisha ukiha ibintu byo kunkosora, uba wumva uri papa wa siyanse Galileo Ese nari nkawe Galilei, wavuga iki? uri Albert Einstein, niko uba wumva uri iki wagiswendewe? Ntabwo nzongera rwose. Ujye wicara wige, nanjye nigishe, nicyo kiba cyanzanye. Ibintu byo kwigira jerekone wapi. Yego. Ngaho, what is photosynthesis? Photosynthesis is a process where green plants and some organisms use sunlight, water and carbon dioxide to create their own food and release oxygen as a byproduct. Kiyo ngiyo atariyo nakwigishije? Niyo nasomye kuri Google. Ari njyewe na Google, ninde mwarimu wawe? Ni wowe. None Google waje uyireka, ikizamini uzakora kandi njyewe uzayitegura ni Google. Ndebera naka. Ariko ndakubwiye ngo kuba inshuti n'Imana biraryoshye, birenze kure cyane no kubona Cristiano cyangwa Elon Musk akwandikiye. Njyewe ariko buriya sinanemera ko Imana ibaho. Wiki? Imana nayibaho pe. Kandi mu kanya twari kumwe, ari uko ari ahantu yari igihe gakira yitiga. Tuti? Twari kumwe kabisa. None se ko njya numva mwebwe abayemera muvuga ko ibera ahantu hose icyarimwe, ntabwo yajya aho hantu ngo naha mube muri kumwe? Iba yansigiye abamarayika bakomeza kuncungira umutekano. Ubu mfite abajepe mu mwuka. Barihe? Umwuka wowe uri kuwubona? Murakoze cyane.